Ninawasalimia sana wapenzi wa masomo yangu ya Kiswahili. Ndabasuhuje cyane bakunzi b'amasomo yanjye y'Igiswahili. Uyu munsi tugiye gukomeza n'isomo rishya. Isomo ryacu ry'uyu munsi, nk'uko mubireba ku kibaho, murareba ko hariho ibishushanyo bitandukanye. Ubwo rero namwe mwambwira, ese murareba ibishushanyo ibiri ku kibaho ari iki? Ndizera ko mubimenye kandi mubisanishije noneho n'ibyo mubona mu buzima busanzwe. Uyu munsi tugiye kwiga inyamaswa ziba mu gasozi, arizo twita wanyamapori, noneho tunige n'amatungo atandukanye tworora, aribyo twita mifugo. Mbese kuri titre twanditse wanyamapori na mifugo. Impamvu twanditse abanyamapori na mifugo ni uko twagiye tuvanga ibishushanyo, ariko hari n'aho turandika tutanditse ibishushanyo kuko byose siko twabishushanyije. Mbere yuko dutangira, nongere mbibutse gukora subscribe na share kugira ngo abantu batandukanye bagende nabo bamenya ko twigisha Igiswahili, hanyuma na comment kugira ngo inama zanyu zitugirire akamaro. Sasa tunaanza na somo letu. Aha murareba iyi ngiyi ni inkoko, ariyo twita kuku. Hasi yaho dufite sungura. Sungura ni urukwavu. Imbere dufiteho itungo rindi yo mu rugo, ariryo twita imbwa, ariyo mugwa mu Kiswahili, mugwa. Hasi hari irindi tungo ryo mu rugo, ariryo twita paka. Tukaza tukagera kuri iri tungo naryo ariryo twita mbuzi. Iyi ni ihene. Noneho aha nagerageje no kugenda nandika mu magambo wanyamapori. Nababwiye ko ari inyamaswa zo mu gasozi cyangwa z'igasozi, aho tubona ko hariho iyo twita twiga. Twiga ni agasumbashyamba, fisi ni impyisi, pundamilia ni imparage, simba intare, sokwe mtu ni ingagi, swala ni isha. Twa dusimba tumeze nk'ihene mubona mu maparike atandukanye. Hasi gato dufiteho ikindi gishushanyo cy'ingurube y'ishyamba cyangwa se isatura, tuyita kifaru. Noneho tukagira na mifugo. Mifugo ni ukuvuga ubworozi cyangwa se amatungo tworora. Nyuma y'andi twagiye tubona agiye yanditseho, hari n'andi twanditse aha ngaha ariko adafite igishushanyo, nka kondo ni intama, punda ni indogobe, farasi ni ifarashi, nguruwe ni ingurube. Sasa tunaendelea hapa, pia tuna ng'ombe. Iyi ni inka, tuvuga ng'ombe, ng'ombe. Noneho tukagira n'ingwe ariyo twita chui, chui. Tugakomeza dufite nanone n'imbogo ariyo twita nyati. Noneho tukarangizanya n'iyo twita inzovu ariyo twita ndovu mu Kiswahili. Nizere rero yuko mumenye inyamaswa zitandukanye mu Giswahili ko tuzita, noneho mukanamenya n'amatungo atandukanye tuba tworoye mu rugo uko yitwa. Nizere ko n'abana banyu cyangwa n'ababyeyi muba mwakurikiye nta masomo, mushobora kuba mwanabwira n'abana banyu bakabasha kujya kuri video zacu cyangwa se nk'iyi video bakayireba kuri channel yacu, noneho bakajya babyiga bifashishije n'ibishushanyo tuba tubashushanyije nk'uku. Ndabashimiye kuba mwakurikiye isomo, mbibutsa nanone gukora subscribe na mwakoze isomo ryacu. Ninawashukuru sana, Mungu awalinde. Asante sana.